kumva kabisa cyane cyane nko mu gitondo ubu mu gitondo mbyutse mba ndi kubabara cyane kubera mba naruryamye ubu mba ndi gutonekara cyane kabisa ku manywa biba bisa n'ibyagabanyutse ariko nk'ubu mu gitondo kubera kuryama mbese kuryama nibyo bingora ibaze nuramukuhuye na Kanyombya mugakora za konti tiziyo mujya hajya akora mu kiganiro arwana kubita abana akakubitaho eba ni grave kabisa grave se ni gutonekara byatangiye nuko n'umusirikare nyine ariko yabarundisha nubwo yanabyuka undi pomade uramasa ku buryo uba wumva mu bushyuhe imbere ay fite umwuka sha warahangayitse kabisa uri kubabara cyane pe uri kumva bimeze bite Yes, rekano ngire ngo era zikaze ukunda kucyana ibigano bya Kigali Magazine umunsi ku munsi gatanu kuri gatanu Unity Blaze nanone uyu munsi rero nabo ndibuze kuvuga intro nyinshi kubera yuko iyi nkuru naje gukavaringa hano nabwo ari inkuru navuga ko ari inkuru ishimisha bwo ni inkuru ibabaje ndetse ni inkuru yakababaro cyane kubwo umuntu wanyu bamwita Yakamwana ngira ngo muramubona bamwita Yakamwana Yakamwana akaba tumusanze hano ni hano aryamye kapisa muramubona n'umusore wanyu kapisa akaba n'umukomediyani wanyu akaba n'umukinnyi w'amamuvi mu buryo bugiye butandukanye ni Yakamwana turimo turabona ahangaha dufite ahangaha ariko akaba afite ikibazo cy'urubavu uru rubavu muri ho mubona ahangaha n'urubavu mu by'ukuri rufite ikibazo cy'uko yatsikiye wenda waraza kuza kutwibwira uburyo byaje kugenda niyo mpamvu ahangaha ku ruhande rwe muri ho murahabona agapomade akana agapomade rwose muri kubona arimo arimashisha muri iyi minsi ariko nari navuze tereka uyu munsi ze kuza kumumasa mbanze kureba ati bimeze bite Yakamwana Yakamwana arimo murabona ahangaha niyo mpamvu mvuga ati reka tuze kuza kureba uko bimeze tumenye ngo bimeze bite reka maze muganizo gatuya Yaka bimeze bite abantu ntabwo bimeze neza kabisa nagize ikibazo cy'urubavu ndatsikira ngwa muri borodire rubavu rureguka ashize icyumweru ndwaye ariko njya ngira ngo biroroshye ariko ko iminsi igenda yongera nakugabanyuka ahubwo rugenda rurushaho kumbabaza Yaka arimo abantu benshi bakunda kuguhangayikira cyane arimo abantu benshi baba hanze baba mu Rwanda abenshi baguhangayikira ndi kwibaza akenshi ari nk'ibazo nshobora kuba nakubaza bikaba bisa nkaho nabari bubo nkaho nabo ari bo bakabikubajije uyu niyo mpamvu ngiye kutameraho nkubaza ati mu by'ukuri ubundi ugira ubwisungane mu kwivuza urabona ko ngiyewe ndi impunzi twebwe bimunzi rero tuvurwa nta kintu nta kiguzi mfa kuba ufite ibyangombwa by'impunzi gusa uragenda ukivuza bisanzwe ariko kubera mba ndi hano mu mujyi wa Kigali biba bisaba kunerekeza he mu nkambi Kirehe akaba ariho nakwivuza ariko nk'ubu nta mitiweli ngira n'utwo ndi gukoresha n'utunini ndi kugura muri farumasi two kugabanya uburibwe gusa nshimira n'umuvandimwe wita Fani umubyeyi we niwe wari umaze iminsi ari ku mwanda noneho tuzi dushyushye n'umuravumba wa kinyarwanda kuko nta mitiweli mfite ariko ubwo nta kundi hagize uwagira uko abimfashamo rwose
kwivuza kabisa. Yes, ndi kwibaza ibyo binini wenda uri kugura, ni binini bumva ko ni binini bigabanya ubabare ntagaye binini bivura imvune. Ni bigabanya ubabare gusa kubiraho. Urumva ko ni ikibazo nubundi kuba niba ari kuvuga ko ari binini bigabanya ubabare gusa atari binini ahubwo bivura imvune. Ndi kwibaza iyi pomade yo. Iyi pomade ngira ngo abakunzi ba Kigali Magazine bamo barayibona ni pomade igurwa muri farumasi niyo rwose ubona ko arimo yisiga muri imisi ni nayo ngiye kumusiga ubu tuvugana kugira ngo wenda abashe kuba yagira gute abashe kuba yakoroherwa yaka ndibazaho wenda ho gato ni simukadi yaje bari kuhamagara ndikwibazaho gato iyo urwaye nkuko nguko byibuze ubasha hari umuntu uvuga ati iyo ndwaye gutya hari umuntu ushobora kuba wenda ungeraho ushobora kundwaza cyangwa nyine nibyo ndo bavuga ngo ndi papa nkimenya ndi papa nkimama sibyo wimenyera ibya uko bira ko nta muryango nta so nta mama nta ki nta muvandimwe nta ki nyine ubayeho gutyo tu ubayeho gutunga kabisa ndimenya kuko ha mugani na famiye mfite nta ki kugera rero ngo nzabone umuntu ngera barandimenya kabisa ngiye rwose n'ubu nuko nageze hano ushora no gushidukana napfiriye mu nzu ntazagire n'ubimenye napfira mu nzu rwose ntazagire n'ubimenye kuko mba muri geto mba mu ngenyine nta muntu mbana nawe ushora no gupfira mu nzu rwose abantu bakagira ngo ndi mu nzu kandi byararangiye kabisa nge ndwara nk'inyamaswa kabisa noneho ndi kwibaza niba uvuga ati ndwara nk'inyamaswa sibyo uramutse ugiye nko kwa muganga ukajya mu bitaro byakabyagenda gute kujya mu bitaro rero urabona hari igihe nigeze kurwara kano kaguru karandembana bikomeye cyagiye ariko nari nkibako asiyasi yarahari asiya kanduza ku mafaranga ye ariko ubu urabona ntaho ari ubu ebana ndirwariza kuri buri kimwe cyose ukomoje ku muntu bita asiya asiya kiri mu Rwanda yari ameze nk'ari mama wawe yari wa muntu washoboraga kuba warwara mu by'ukuri ukavuga ati ndarwaye ariko mfite umuntu ndwaza ndashonje mfite umuntu ngaburira mfite ikibazo mfite umuntu ugikemura ubu tuvugana ninde byibuze wondo wasigaye mu mwanya wasi cyanawe kabisa nyine usigaye wiberaho nk'uzapfejo tu bana ni nk'uzapfejo no kurya ibara namaka turabize sinteka sinabona no mwanya wo guteka sha no kurya bari amakata kuko ni ya restora nabwo ni rimwe na rimwe kandi urabona nawe uranzi guteka rwose nawe yes abantu hanze ahangaha bavuga ko ngo inshuti ugira nyinshi zishobora kukugurira amayoga ariko zikaba zitakugurira ibyo kurya ibyo bintu niko biri niko biri kabisa inshuro nyinshi mba nibereye mu kabari no kwibuka kurya aba ari ikibazo kurya abantu bari amakata kabisa cyakora mu minsi ishize nari mfite umuvandimwe hano bitandagije yaratuye hano igikondo bantu niwe wamfashaga kabisa niyo mpamvu mwabonaga nabaye n'akayobe watangiye kuba akayobe mbona usitanye kuzana agasura keza kabisa navuye no muri gereza amaze iminsi nanywa inzoga nsohorera iwe ndakaraba ndaryarya neza none ubungubu yarigendeye isubiriye muri amerika urumva rero ni danje gutinya amazi inkuru ndayifite nigeze kucana umva ariko we yari yarabigize itegeko yari yarabwiye abakozi batiyaka ajya agera hano ahita akaraba umujye mu basi munayashyushye ajye muri dushe akaraba yari yarabigize itegeko rwose nari maze no kubimenyera ariko utinyira iki koga no muri gereza hariya kuri sitasiyo Kicukiro gukaraba hariya ni itegeko uzasabire inzovu yikozeho rimwe byibuze urebe ko yajyayo n'ubu bamukubitaho icyumweru kimwe yavuyeho n'amazi yayatinya n'ubu inzovu utangiye kumusabira gereza kugira ngo ajye koga ntabwo ngiye musabiye gufungwa ariko akagenda agakubitaho nk'icyumweru kimwe kugira ngo amenyere nawe amazi yatinyuka reka atinyuke ariko urabona ko mama kwini yari amaze kumugira akayobe none numvishe inkuru wumvishe ejo bundi wari uzumbwira ati reka yamwirukanye mama kwini yamwirukanye arega buriya mama kwini se sindaya
indana rukundo zigira indaya nico muwa mupfana nico mupfana na gafaranga ubuzanye nzovu rero niba gafaranga kari kashize yamubwiye buri bumvire aha gafana gacyarangiye bumvire aha nikorera kazi kanje komeza curuza umubiri nyina buna amafaranga Niko ibi bintu mwokabyaramwe reka rero tujye mu gikorwa cyo kukumasa kugira ngo turebe kuwenda byagenda neza kugira ngo turebe ubu burwayi bwa bwamera cyangwa se ko buza kuza kuba bwakoroha Yesu uyu ni yakamwana tugiye kuba twamasanga aha kugira ngo kameramana yabuze kuza kumfasha yigeze kamera hano kugira ngo mbashe kukumasa neza sinzi ko nibuze kukumasamo ariko uburi ubundi kwanzu uri kuribwa gute kambe muganga minota miki ni imbere ni ndi kuribwa mu imbere imbere ndani mu rubavu uziko ubu ngo kugira ngo uvurwe neza waramutse ugize wenda nk'amahirukanye nko kwa muganga bakasa nk'abakunyuza mu cyuma bakanza kareba ntambavu zaba zaravunitse cyaze bazaragize imikibazo yose zaravunitse kuko nyine ndi kubyumva kabisa uba wumva hari imbavu zavunitse ndi kubyumva kabisa cyane cyane nko mu gitondo ubu mu gitondo mbyutse mba ndi kubabara cyane kubera mba naruryamye ubuno mba ndi gutonekara cyane kabisa ku manywa biba bisa n'ibyagabanyutse ariko nk'ubu mu gitondo kubera kuryama mbese kuryama nibyo bingora ibaze nuramukuwe na kanyombye mugakora za konti ziyo mujya hajya akora mu kiganiro arwana kubita abana akakubitaho eba ni grave kabisa grave se ni gutonekara byatangiye nuko n'umusirikare nyine ariko yabarundi cyane nubwo yanabyuka undi pomade uramasa ku buryo uba wumva mu bushyuhe imbere ay fite umwuka sha warahangayitse kabisa uri kubabara cyane pe uri kumva bimeze bite cyo ihangane kabisa ndi kwibaza kandi burya nubwo bintu tujya tubikoresha by'amapomade ubundi pomade bura ntagara inziza pomade bura ntagara inziza ni nk'iya miti batera abakinnyi bari mu kibuga akavunika bakamupuriza imiti akakomeza agakina iyi ni imvune ushobora kuzasaza ukajya uyumva wasaza ukabyumva kabisa ugasanga ebana urubavu ntirweguka warahengamye urubavu navunitse urubavu inshuro nyinshi ariko uru nguru rw'umwana yanjye sharushobora no kunyica pe ukuri kw'imana wumva wapi ejo bundi rwasaga n'urwakize ngiye kuri toilette ari mu gitondo nta n'umuntu unkozeho sinzi ukuntu nirambuye gusa uguruke numva ruraturitse ndanabyumva nta n'umuntu unkozeho ndi gusohoka kuri toilette kuva icyo gihe nibwo rwongeye kuremba kandi hari hashize nk'iminsi ndi kumva byimeze nk'ibyashize byaragabanyutse ariko ejo bundi rwarongeye rureguka ruranavuga ngo ndabyumva kabisa uramutse ubonye amahirwe uramutse ubonye amahirwe wenda yuko ushaka kubona ubona wenda wabona nk'ubufasha bukuvuza wakwivuza cyangwa se urumva nakwanga kwivuza ndabizi ntabwo wakwanga kwivuza nuko wowe mu by'ukuri abantu batakuzi wowe ubundi abantu bakuzi neza ufite imico imeze nk'iy'abana
urumva kwanza utinya urushinge kubi urushinge ndarutinya ariko mwana aho byakomeye urashinyiriza ukemera ukabatika mbaya mbaya kabisa urushinyushara kurutinya ari bya bintu nyine ubona nta kibazo ariko byakomeye ubona ko ari bishobora kugutwara ubuzima bwo se watinya urushinge mwana rero tugiye wenda ko harimo abantu bashebesha avuga ati nyaka mwana dufite uburyo twamufasha turifuza kuba twamufasha umuntu wakwanza kwifuza kugufasha yabinyuza hehe shireho uvuge nka nimero zawe wende uvuge ati ndamutse mbonye ubufasha bumeze gukina gutya nakura iki byagenda gutya nakwivuza muri buno buryo mfite uburyo bwo kwivuza byagenda gutya kandi uzirikane ko kwivuza nta bwishingizi ufite biragoye ngewe ikintu wende umuntu yamfasha kubera ko nge ndi impunzi mfite n'ibyangombwa byanjye by'ubuhunzi mbonye ukuntu ngera mu nkambi bamana transfer ko hari abatanga transfer ukajya kwivuza na stage kato ujayo bije hari nige bame transfer zo kujya kumvuza kano kaguru ese ndakwepa ndatoro uko tubwire ujya ko numvisha makuru ko ngo bashatse kuba bakubaga kara kaguru ngo bakabage kagerageza uburyo karishya nakandi sibyo byagenze gute ukimara kwagera byagenze gute yaka byagenze gutubwire ngewe rero nabonye abantu ari abantu bakura muni bari muri shiririje babarambitse kudutanda babari kubasunika none umuntu umwe twari twicaranye twari twazanye umuntu wa mbere bamutamukije aramwira ngo yakagwabibonye ngo dururi yarapfuye azo akabi kubaza baburushi mashuka y'umweru kagira ngo umuntu arapfuye koko naho nge yarambitsaga babamuteye ikinya cyamufashe yasinziriye ndavuga ngo abantu ari gupfa kubera gutinya urupfu rero sinzi ukuntu narenze igipangu kabisa uhita uguruka kandi hariya twebwe kubera ko tuba dufite ibyangombwa by'impunzi batuferera ubuntu bari bagiye no kumukora ko njye ari isasu bari bagiye kumutransfera i Kanombe ubwo mba mbacitse gutyo ariko urumva urubavu rwo ni ikindi ntabwo byo byatuma navurwa umunsi ku munsi byibuze wumva biri koroha cyangwa wumva wapi nta kigenda nyine ku manywa biba bisa n'ibyoroshye ariko ninjoro nk'ubu mu gitondo nshara uri gutonekara nka nimugoroba ntabwo ari ukuntu ari meza ariko buno mu gitondo kubera mba naruryamiye nshara uba ruri kubabara byatari uri kumbabaza akazi yes kubufasha rero ushobora kuza gutanga nimero gutya mu kiganiro nduva ibyo bintu byaza kuza kuba ari byiza kuko harimo umuntu wifuza kuba wenda avuga ati yaka mwana afite kuba namuvugisha mfite no kuba namufata nkajya kumuvuza ngewe nkamwishyira ku gahanga nkavuga ati ngwino ngiye kukuvuza nimero ni 0789910304 0789910304 iyo niyo nimero yakamwana kabisa hari n'uburyo ushobora kuba wifuza kuba wamufasha mu buryo butandukanye ushobora kuyifata ukamuhamagara cyangwa se ukamwandikira bitewe n'uburyo bwose ushobora kuba wagira gute wabinyuzamo ariko umusore wacu uri n'umusore ntabwo wabitswe uri umusore ni umupapa w'ikize umupapa ari umuntu ufite umwana kandi nta mwana ugira nta mugore ugira bwumva utakiri umusore njye kubera ko mfite imyaka y'abapapa ruma ndi hafi muri 40 njye numva ko ni umupapa kandi nta mwana ufite umupapa gute kandi nta mwana ufite ku mu bantu bashobora gufata icyemezo cyawe nanjye ndi mu bantu wafata icyemezo bafata icyemezo nta mugore ugira nta mwana ugira niwe ngo uri umupapa papa wiki papa mbyirire ndakanura umubyeyi mani umubyeyi wiki si umubyeyi wandi nweze ubwo umusore ni w'abantu bakiri mu myaka 25 niba ari ingimbi iriho mwangavu niba ari iki undi wajya avuga ngo hari igihe ngo umuntu ngo kwita izina ikagukurikira witwa Gasore Pacifique urakomeje uri umusore naho ubundi rwose bantu nameze nabi kabisa njye nuko ntwara nk'umusirikare arwara